Hello, mumeze neza ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mwebwe mwese mudukurikira muherera ahantu hagiye hatandukanye, abari muri Afurika, abari muri Aziya, Australia, mwese mbahaye ikaze kuri channel yacu. Uyu munsi rero nabateguriye ibintu byiza kandi by'ingenzi. Ndabizi neza yuko ibyo nabateguriye kuri uyu munsi muri bubikunde. Nkuko mubizi rero ngenda mbagezeho utuntu twinshi tugiye dutandukanye, inkuru z'urukundo, lifestyle ndetse n'utundi tuntu twinshi cyane kandi tw'ingenzi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Uyu munsi rero tugiye kureba ubushize twarebeye hamwe akamaro ko gusomana. Abantu benshi barabikunda, barabikora, ariko ntabwo baba bazi ese akamaro kabyo ni akahe. Uyu munsi rero ntabwo tugiye gusubira muri ka kamaro ko gusomana cyangwa se ibyiza byo gusomana, oya, ahubwo uyu munsi nabwo tugiye kureba ibintu bijyanye no gusomana. Ubusanzwe gusomana bifatwa nk'ururimi rwihariye rusobanura byinshi ku marangamutima y'abakundana batagize ikindi bavuga, nyamara buri wese akamenya icyo undi amutekerezaho. Uyu munsi rero nabateguriye bumwe mu buryo bwo gusomana ndetse n'ibisobanuro byabwo byagufasha kumenya ubutumwa uwo ukunda ashaka kukugezaho igihe agusoma. Uburyo bwa mbere bwo gusomana ni ukugusoma ku itama. Ubu ni uburyo bwo gusomana bwiyubashye, butuje kandi bwuzuye urukundo no kwerekana ko witaye kuwusoma. Igihe umuntu agusomye ku itama mugiye gutandukana, aba akweretse ko yakwishimiye, yishimiye ibihe byose mwagiranye. Umuntu ashobora kugusoma ku itama agufashe ku rutugu cyangwa se ku ijosi. Ubu ni uburyo bwa mbere bwo gusomana, ni ukugusoma ku itama. Ngira ngo mwabyumvise, ni uburyo butuje, ni uburyo bwereka umuntu ko nyine wishimiye ibihe mwagiranye cyangwa se umwanya mwamaranye. Rero hari uburyo umuntu ashobora kugusoma agufashe ku itama, ku ijosi cyangwa se agufashe ku rutugu. Ubwoko bwa kabiri bwo gusomana ni ukugusoma ku ntoki cyangwa se ku kiganza. Abantu benshi buno buryo babwita ko ari uburyo buri romantic. Ntabwo abantu benshi bakunze kubukora, ariko umusore ukunze kubikora ku mukobwa akunda cyangwa se umugabo ku mugore wiwe, uwo muntu akenshi bamufata ko ari romantic. Ubu buryo rero bwo gusoma umuntu ku kiganza bukoreshwa umuntu ashaka kwereka uwo akunda ko yamutwaye cyane cyangwa se ko yatwawe n'ubwiza bwe, kandi bwerekana ko umugabo yubashye cyane umugore ndetse ko yatwawe n'imiterere yiwe. Igihe umugabo cyangwa se umusore azagusoma ku kiganza, uzamenye yuko ari kukwereka ko wamutwaye, uzamenye ko ari kukwereka yuko yatwawe n'ubwiza bwawe, imiterere yawe, mbese yishimiye wowe wese muri makeya. Ubwoko bwa gatatu ni ugusomana bizwi ku izina rya Eskimo. Ubu ni uburyo bukorwa igihe abakundana bakozanyaho amazuru bajyana umutwe iburyo n'ibumoso, bukaba bwerekana ko bakundana kandi bishimiye ibihe barimo. Baba bakina, bisetsa, udukino twinshi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ubu buryo akenshi bukunze gukorwa n'abazungu, rero n'abanyafurika barabimenye, nibo basigaye babikora. Iyo rero umuntu abakoze ubu buryo, umuntu ari romantic. Ubwoko bwa kane bwo gusomana ni ukugusoma ku gahanga. Ubu ni uburyo butuje kandi busirimutse, bugaragaza ko witaye ku muntu kandi ushobora kumurinda bibaye ngombwa. Bwerekana kandi ko umukunzi wawe afite umwanya ukomeye mu buzima bwawe, ukaba udashaka kumutakaza. Umugabo ashobora kubukoresha ku mugore cyangwa umubyeyi akabukoresha ku mwana. Ubu ni uburyo bwa kane bwo kugusoma cyangwa se gusoma umuntu ku gahanga. Ni uburyo butuje kandi busirimutse, bugaragaza ko witaye ku muntu kandi ushobora kumurinda igihe bibaye ngombwa. Ubwoko bwa gatanu bwo gusomana ni ugusoma ku munwa.
ubu buryo bugaragaza urukundo rwihariye hagati y'abakundana. Ubusanzwe umuntu akaba agira umukunzi umwe umusoma ku munwa. Ubu buryo bukaba bufite ubwoko butandukanye aribwo bukurikira. Ubu bwoko bwa gatanu bwo gusomana ni ubwoko bwo gusomana ku munwa. Ubu usanga umuntu afite abantu asoma ku itama, asoma nyine ibintu nk'ibyo, ariko ugasanga afite umuntu umwe asoma ku munwa. Ndatekereza nawe niko bimeze. Ariko nanone ubu buryo bwa gatanu bwo gusomana ku munwa nabwo bufite ubundi buryo bukorwamo, cyangwa se ubundi bwoko bwo gusomana ku munwa. Ubwoko bwa mbere hari uguhuza iminwa by'akanya gatoya. Muri ubu buryo ukoza umunwa ufunze ku munwa w'umukunzi wawe mu gihe kitarenze amasegonda 3. Ubu buryo ntibugaragara nk'uburyoshye cyane, nyamara ni bwiza ku mukunzi mumaranye igihe gitoya ushaka kumubwira ko umukunda. Cyakora n'abakundanye igihe kirekire ntibibujijwe kuko banabikora kenshi kandi banabyisangamo igihe cyose bari kumwe. Ubundi bwoko bugaragara mu gusomana ku munwa ni ubwoko bwitwa romantic. Ubu ni uburyo ukoza umunwa wawe ufunguye gahoro ku munwa w'umukunzi kandi iki gikorwa kikamara akanya. Ubu buryo bwerekana ko abakundana bakeneye kurushaho kumenyana nubwo baba bamaranye igihe. Ubundi bwoko buri mu buryo bwo gusomana ku munwa ni ubwoko bwitiriwe abafaransa. Ubu buryo buri mu bwa mbere bwerekana urukundo rwinshi kandi rw'ukuri, aho abakundana bahoberana ndetse bagahana ururimi. Ibi bikaba bishobora gusobanura ndagukunda, ndagushaka. Bukaba kandi bwongera ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Ubu ni uburyo bwo gusomana twari turi kureba. Twabonye yuko mu gusomana harimo ubwoko butanu. Hari umuntu ushaka gusoma ku munwa, hari ushaka gusoma ku itama, ku gahanga, ku kiganza. Ubwo bwose ni ubwoko bwo gusomana. Ariko nanone tubonye yuko mu gusomana ku munwa nabyo bifite ubundi buryo bikorwamo, nabwo twabibonye. Uyu munsi rero ni iki kiganiro nari nabateguriye. Ndabizi neza yuko utaruzi igisobanuro cyo gusomana iyo umuntu agusomye ku gahanga. Ese abashatse kukubwira ngo iki? Iyo umuntu agusomye ku kiganza abashatse kukubwira ngo iki? Iyo umuntu agusomye ku munwa abashatse kukubwira ngo iki? Ngira ngo nureba ino video ukayisoza uri busobanukirwe neza igihe umuntu azaba agusomye ku kiganza, uri bumenye icyo azaba akubwiye. Nagusoma ku gahanga cyangwa se ku itama cyangwa ku munwa, nabwo uzamenya icyo azaba akubwiye. Mujye mukora ibintu muzi n'icyo bisobanuye kugira ngo mubeho nyine musirimutse, atari gukora ibintu mu kigari kwabonye inshuti zawe abo mugendana babikora ngo nawe ubikore utazi ikintu bisobanuye. Rero tuzabane no mu yindi video y'ubutaha. Ndi kubategura utuntu twinshi kandi twiza. Ciao ciao. Wibuke gukora like, share and comment. Nawe utarakora subscribe ntugende utayikoze, kandi ukandi no kunzogera kujya